Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki ya 25 Werurwe 2022 ingona yishakiza Imana Jean ukomoka mu karere ka Kamonyi umurenge wa Rugarika akagari ka Kigese mu mudugudu wa Mibirizi ubwo yaragiye kuri ku mugezi wa Nyabarongo akiza Imana w'imyaka 35 yahuriye n'ingona yatwaye ubuzima bwe mu murenge wa Runda akagari ka Ruyenzi mu mudugudu wa Rubomba ahantu umugezi wa Nyabarongo usanzwe wuzura ukamena amazi abaturage baturiye ingona yatwariye uyu muturage bavuze ko asanzwe haza inyamaswa zitandukanye zirimo ingona n'imvubu kuko no mu minsi ishize hari undi muturage ingona yahiciye umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Kayitesi Alice yavuze ko umurambo wa Kizimana Jean Ontari waboneka anongeraho ko abaturiye ahantu bahora basabwa kwirinda kwegera igice gikunze kugaragaramo ingona nibyo hari umuturage wacu warutuye muri Rugarika umurenge wa Rugarika ariko ingona yamuririye mu murenge wa Runda kuri Nyabarongo amakuru abaturage baduha nuko ashobora kuba yaragiye kuroba kuko yaratuye aho ngaho ingona ikamutwara ubu ntabwo twari twabasha kubona umurambo icyo dusaba abaturage rero nuko bakomeza kubahiriza amabwiriza ya nyakubahwa minisitiri w'intebe ajyanye n'uburyo bwo kwirinda ingamba zo kwirinda ndetse no gukumira icyorezo cya coronavirus bakaguma mu ngo ariko kandi no kwirinda kwishora mu bikorwa bishobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga kubera ko ubwo burobyi n'ubundi yaragiye gukora ntabwo bwemewe kandi aho hantu n'ubundi hakunda kugaragara ikibazo cy'ingona kuko hari n'ikindi gihe yigeze kuhicira umuntu ni gake cyane bikorwa ntabwo ari ikintu kibaho cyane kenshi akenshi bikunda kuba nk'iyo Nyabarongo yuzuye ikamena zikumbe nibwo usanga abantu bake bajyayo usanga abantu bake bajyayo bakajya kuroba ariko mu by'ukuri ntabwo byemewe n'ubundi dukomeza kubashishikariza ko n'ubwo burobyi butemewe kandi ko bishobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga kuko baba bavogereye imbago z'igishanga kandi n'ubundi aho ngaho bakunda kugaragara inyamaswa zirimo ingona ndetse n'imvubu ibi bibaye mu gihe abaturage basabwa kuguma mu ngo zabo mu rwego rwo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 hagasohoka gusa abasaba cyangwa batanga serivisi z'ingenzi nko kwivuza guhaha ndetse n'izindi Mu gihe bamwe mu baturage usanga bahamagara mu bitangazamakuru bitandukanye bavuga ko ngo baryaga ruko bakoze ku munsi bakaba basaba ko ngo inzego zaborohereza bakigira iwabo mu cyaro inzego zitandukanye z'ubuyobozi ziravuga ko amabwiriza agomba kubahirizwa kuri buri wese urugero ruri gutangwa ni urwa bamwe bavuga ko ngo baba batabayeho neza bakavuga ko ngo akazi bakoraga kahagaze ngo nta yindi mibereho bagira ariko ngo mu cyaro ngo bakaba babona uburyo babona n'icyo bakura munsi y'urugo bakabako ariko kandi amabwiriza avuga ko kuva mu karere ujya mu kandi gukora ingendo za hato na hato bitemewe keretse iyo wemererwa n'amabwiriza avuga ko ushobora kuba ugiye guhaha kuba ufite akazi ukora kakwemerera kugenda muri ibi bihe nk'abaganga n'abandi abaturage batandukanye bo mu mujyi wa Kigali by'umwihariko mu murenge wa Muhima bishyireho ingamba zo kureba uburyo bafasha bagenzi babo bafite ubuzima butameze neza bitewe n'imibereho yabo kuko ngo baryaga ari uko bakoze ariko bakaba basanzwe bazwi muri ako gace gahunda bihaye ngo niyo gukusanya amafaranga ubundi yo bakusanyije ngo bakareba uburyo bayafasha mu bantu batishoboye cyangwa se nibiribwa bigaruzwa ku muyobozi w'umudugudu agakorana n'abamutwara sibo bareba abo bantu nkuko ngabo nziza Emmy umuyobozi w'akarere ka Nyarugenge abivuga uruhare rwa buri wese mu kumenya yuko mugenzi we yaramutse ariho ari muzima ariko nibura n'ababandi tugana umunsi kundi duturanye tukabasha kubafasha tukabasha kumuzeza hagera ingamba zikomeye ariko ziri ngombwa kugira ngo tubashe kurinda abantu kwandura no gukwirakwiza coronavirus muri zo byatumye imirimo imwe n'imwe yabafungaga ihagarara uyu munsi bakaba nanone batemerewe kuba basohoka aho bari ngo bagiye gukwirakwiza n'iyo ndwara hirya no hino mu turere yenda bashobora kuba batuyemo cyangwa se bakomokamo cyangwa se bashobora kuba bajyamo nk'uko babyifuza uyu munsi rero mu rwego rwo gushyira mu bikorwa izo ngamba biradusaba buri munyarwanda wese aho ava akagera kumva ko agomba gufasha umuturanyi muri Muhima rero by'umwihariko yenda navuga n'urugero rwiza rwamaze gutangwa kandi birimo birakorwa abaturage ubwabo nibo bishyize hamwe baravuga bati ntabwo uwo duturanye yakwicwa n'inzara kandi turaha mu minsi 14 birashoboka ko twamufasha iki cyorezo kikagabanuka tukabasha gukomeza ubuzima busanzwe turimo kubikora rero dufatanije nk'abaturage bifite bari muri Muhima twashyizeho urubuga rwa WhatsApp
kuri buri kagari. Buri kagari nibura kashyizeho urubuga rwa WhatsApp, buri muntu yitanga agatanga inkunga ye uko yishoboye. Hanyuma iyo nkunga igashyikirizwa umuyobozi cyangwa se umukuru w'umudugudu. Umukuru w'umudugudu nyuma no mukanya turaba tu baraba bahuye bareba inkunga imaze gukusanywa igeze kwingana kugira ngo harebwe abibanze bafite ibibazo bikomeye kurusha abandi babasha gufasha. Ibyo ngibyo ni ntabwo ari ubuyobozi cyangwa se ntabwo ari inzego za leta zirimo zifata amafaranga ngo zikuye ku ngengo y'imari arava mu mufuka w'abaturage ku giti cyabo. Mbonereho n'umwanya wo gukangurira n'abandi bose kugira ngo tubikore kandi tubikorane umutima ukunze. Hari ayo twatangaga mu nsengero, hari ayo twatangaga mu bikorwa bitandukanye, hari ayo twinezezaga mu bubari. Uyu wose ni umwanya wo kugira ngo utekereze kuri mugenzi wawe, ufashe mugenzi wawe, ube wabikora. Niba uri umukristo bikore nk'utanze ituro cyangwa se nk'utanze icyacumi. Icyacumi watangaga kugira ngo gifashe aba cyangwa se ituro watangaga kugira ngo rifashe abakene, ritanga uyu munsi ufashe umukene muturanye. Iyo niyo message dufite, kandi ntekereza yuko buri wese nabikora nk'umunyarwanda aho atuye by'umwihariko mu mujyi wa Kigali. Turi buze kubasha guhangana n'iki cyorezo, turinda bacu, turinde natwe ubwacu ku giti cyacu, kandi ntihagire ikibazo gicika. Ni gahunda basaba ko yanakomereza mu bindi bice bitandukanye by'igihugu mu rwego rwo kurushaho gufashanya haba mu mibereho hagamijwe guhangana n'iki cyorezo cya coronavirus, mu gihe bitegerejwe ko cyagabanuka ubundi imirimo ikongera igakorwa uko byari bisanzwe. Mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, ndi Celestin Ntawirusha Amaboko, BTN TV.